Ubundi kiri kunyara man. Si bizazamo? Oya. Twagiye. Action. Ariko iwanyu nta bakuru babasha, urimo uragira Baba ubwoba. baba yose, ubu wowe washyira amaguru ku meza? Mfite appétit yawe, ibyo uri kwigira byose ndakugotomera. Neza, gushyira amaguru ku meza niko kundya? Ntanyumvire. Ibiryo. Amaguru yanjye arenze ibiryo warya turi kumwe. Njyewe nagutunga, nkaguhahira, nkaguha buri kimwe ushaka. Uwo muri kumwe njyewe ntabwo nzi, ngenda arenze wanjye. Ibyo biryo nabitamo amarira pe, sinkubeshye. Ukabirya ubitamo amarira, ariko ukabirya nta kibazo neza. Uko nkanagira akameza, wenda tubaye ko kaguze wenda miliyoni, niko nanakaruhotse. Hano njyewe uranze, ecazwa neza hano. Ariko sindekura nawe, ndakura, uranshaka hirya. Kanyamusha wanzanye none ni bwoko kira kadakora neza mu bwonko, siko wagiye wiyubaha we, nta nubwo wanyubahira ko ndi umushyitsi. Cyakora mbabajwe n'uko uzanye pe. Nubwo Anzanye se anyikoreye? Ubonye anzanye ku mutwe? Ese ko mbonye muzanye nyine? Nyakira uko umbonye basi, wowe ahubwo ibindi uzabimbaza. Nese byibuze mbabarira mu cyubahiro cyawe ukure amaguru ku meza ufite. Aya maguru ni ayawe. Ubabajwe n'iki ko ubabajwe n'imitwaro None se utikorera nuko abakobwa? wicara Nicaye nabi Ugiye no mu rugo rw'abandi. Nicaye nabi ngo ndi kubabaza imbere yanjye? Kwicaye nabi ubabaza imbere yawe. Ese wakicaye ahubwo wowe neza ukaba kwitambika? Ibi bintu nakumira, kumira k'umugabo nitushe k'umugore nakunze. Wakicaye neza. Hose nk'ubu nshakaho iki ko wampaye amahoro? Mfite ikintu ushaka kandi Wampaye nzakibona. amahoro. Igiki se ushaka? Kivuge byibuze, ariko ureka kuza nkoresha umutungo w'undi. Twana nikize ngo dutewe n'abantu. Mbabarira. No, ntabwo. Ese ibi ni ibi? Ubu ndi kukunukira nyine, ndi kukunukira. Ibi bintu se ni nyuma? Noneho iyi karita ya ko ndeba ari icyondi ndakora. Njyewe wanyitiranyije, sinkubeshye. Ahandi mama, numara kumenya uzansobanukirwa neza. Se wakicaye neza? Wandetse bintwaye hose. Nk'ubu nshaka nk'iki ko? Kuki wiyenza? Ntabwo ushaka icyo urambaza. Wamubwiye kuki wowe wacecetse? Urabaza amenye nko kureba umunwa. Ndagushaka wenyine, mfite icyo ngushaka. Si iwanyu nta bashiki bawe ugira? Ahubwo wowe iwanyu nta basaza bawe ugira? Ntabwo ari uko bameze, ntabwo bameze nkawe. Ushatse kuvuga ko ufite ibisatsi? Icyo ushatse kuvuga? Niba n'imisatsi, ngaho ndebera harya ngo Aba boss ni uku twicara, genda umubosi wangu. Ibi ni ukuvuga ngo ni ifaranga ryo guta umuco. Faranga rinyemera. Guta umuco ukibagirwa. Nshaka nanava hano nicaye nkakwicaraho. Ese uri umunyarwanda? Winsakuriza ahubwo. Ese wakiyubashye? Usoze. Shami niwe ahita ajyamo. Nyine mikumwe mudahinduka. Shami arahita ajyamo, avuga ati atangira amumpereza. Ni ukuvuga kugira ngo amaze musoze, then agaruke atari agasubira ko ntabwo Shami yanereranye mwana. Ntabwo abikoze. Ni Banze ugutegeka. musoze. Yiturije. Utari busubaho uburyo bw'ivumbura akagira. Oya, nivumbura bwa nyuma umaze kumubwira ati uyu nguyu umeze gutya na gutya. Mwubahe. Leta ngenda. Twagiye, dukomeze. Wowe urantegeka, untegeke tuyumve ugomba. Nyubahe nyine. Twakomejeho, mwamaze kurondogora, tujye kwa Shami ahita akomeza. Still running. Cyangwa wamvuyeho. Umva mukobwa, ntacecetse, ariko reka mvuge nabi. Uyu ni wa muhungu nakubwiraga Eri. Yababa, yababa, yababa. Ye baba wiki, ye baba wiki. Uyu nguyu. Uyu niwe muhungu Ntabwo imisatsi ntazi ibyo ari byo. Ugomba wambara. kumwubaha, ugomba kumwubaha, ugomba guca bugufi, ugomba niko umukobwa w'umunyarwandakazi Ku akwiye. cyubahiro cy'umuryango, umuhungu ukandagira ku meza niba ushaka kunshyingira. Icyubahiro Nifitiye umuhungu wankunze kuva kera. Ngo iki? Mubwire. Njye mfite Ngo umuhungu iki? nakundanye, aho kugira ngo mbane n'uyu nguyu. Uti iki? Aho kugira ngo Ngo mbane nawe ni abasuzuguro Uzatahe rwose. iwanyu. Mva mu maso. Njye n'ubundi na Mva mu maso. Nahura nayo. Ese ibi ni ibi? Njye nta aho kugira Twagaye kanshaka. Mva mu aho maso. kugira ngo mbane nawe. Mva mu maso mukobwa, mva mu maso. Sigaramo. Yashize umuntu azayigira ati. Ndandagaye rwose, amafaranga yanjye ataye agaciro. Ubonye ukuntu yaramvunye akaguru? Ako se sha nawe. Shami, va mu maso muko. Subira, va mu maso. Mbere ndi hano. Mva mu maso mukobwa, genda hoshi, nta soni. Urabona ubwo bushinzi? Nshinze butwi. Ako se sha iri igira hino. Gakubitwa n'inkuba itagira amazi. Igira hino tuganire. Buriya koko niko waba ukwiye kwitwara koko iruhande rw'umukobwa? Ese nitwaye nabi? Eh? Nitwaye nabi? Buriya se urabona yahera he yakubaha koko? Eh? Ako wuyobewe? Nubwo Nyagatinga uriya avuga yari yicaye aha ngaha nawe yikonyora intoki yabuze uko abigenza, ariko se nawe koko? Ko se muzanye? Eh? Gusa nkoze niri icyambere naguhaye amafaranga yanjye. Urantengushye. Amafaranga naguhaye uyamiragura ko utavugaga. Urantengushye rwose. Umiragura amafaranga naguhaye. Ntabwo ariko byagombaga kugenda, urumva? Neza. Ndi Umiragura inshuti ya so, amafaranga. ndi inshuti ya so, ndi inshuti y'umuryango. Iki ntabwo- Nta nubwo ari impamvu y'amafaranga, ariko nawe witwaye nabi. Amafaranga se aratereta? Dore. Ikizere Urabona wowe akunda yahera hano umupfana ikindi no kuzira inkweto ubu. Yahera hehe? Inkweto zanjye zirogeje, zimeze neza. Oya, urantengushye pe. Akweka mubaza. Urantengushye. Ni iki nakubwira? Data naramwibye, ndakuzanira, nkugurira buri kimwe cyose. Ni iki kintu wumvaga hano ndi? Ariko ntiri gukuraho kubaha. Asa Uriya ni umukobwa wagombaga kubaha, ni umukobwa utereterega. Uriya ni umwanda Yego, nanjye mbirimo, ariko Oya. Uriya ni umuntu muzima ko. Yego, nanjye mbirimo, ariko rero nawe wagombaga kwigaragaza nk'umuntu w'umugabo, nk'umuntu uturutse ahantu hafatika, ahantu hari ikinyabupfura. Hari amagambo mabi Ese navuze? Nawe uraje urayabiriye, nta no gutereta, Njye nta mba no mfite kuvuga neza. Mba mfite appétit. Appétit se ugomba kuyingirira mu wewe? Igiye no kugira appétit ntuyigirira iwawe ahandi. Hanyuma rero reka uyigira nkubwire. n'imbere y'umuntu wakwita si ubukwe. Singuciye mu ijambo rwose. Oya. Ibintu bibaye. Umva, ntabwo nagutenguha, nzakomeza nkuryameho, ariko urantengushye. Urakabyara Oya, wabyaje. Ntabwo ari kuriya wagombaga kwiga. Ahubwo se ko nawe warakaye n'umukobwa wakarakara? Gorora uko umeze, gorora uko witwara. None se hari umuntu ugorora ikijumba? Uragira ngo nigorore mvunike koko? None uragira ngo bizagende? Mukundwaza ukomeze wowe. Uzamubura rero, uzamubura rwose. Mubura se nimubura ubwo nguko? Uzamubura, uzagenda amaramasa. None se ubwo Mumfashe wo mutegeke. Byagenda We mutegeke. Ntabwo urukundo rutegekwa, ariko ubu se nugera n'iwawe mwashakanye nabwo nzaza mutegeke? Urabona ukuntu ashwanyuje ino misego, ibintu byose. Oya. Reka rero njye nigende, niba ari ibyo nawe utangiye. Eric, urantunguye. Utangiye kunsuzugurira iwawe. Urantunguye. Nkuzi nk'umuntu wiyubashye, Nanjye ndakubaha. ukomoka mu rugo rwiyubashye rudasaba umunyu. Ntabwo wagombaga kwitwara utya, ariko nk'uko nakubwiye, ndakomeza nkuryameho, ariko nawe ugorore uko witwara. Ndabigorora gute ahubwo wowe wamumfashije akabisokoza uko byogoshe ni kuriya bimeze. Nkamva ibyo arimo arwana n'inzugi mo hirya iriya. Ubu se arenda kurwana n'inzugi? Sindi hano ntiyagakwiye kuza Soze. akagira icyo turasoza se gute? Ntabwo gusoza barasirika nyine, nigendere mu cyaha. Musiga. Nkigira niya rwose buriya. Sawa. Nabyo. Gusa urumva nabigenza. Arimo ararwana n'inzugi hariya, ubu ararinda arwana n'inzugi, yaje akarwana nanjye hano. Ariko ntibikureye. Ariko nawe ukoze ikosa. Irihe kosa? Wari kungeza hano ubundi wari urimo ureba filime, wari urimo ureba iki? Iyo ugeze hano ugakomeza mu cyumba cyawe cyangwa ukareba ahandi hantu ujya tuvugishwa. Ubundi umwana w'umukobwa yari kwemera kunyegera ariko kureba mu maso rero ni ikosa ndarigushinjije. Reka nanigendere. Ntabwo wamwegera. Oya, reka nigendere basi, uzabikosora ubutaha. Noneho basi nitugera hano uhita ugenda, sibyo? Akanigende merekeza cyangwa utanamerekeza, ubyihorere. Njyewe nkubwije amakosa yose nyashyize kuri wowe, byemera nk'umuntu w'umugabo nyagushyizeho. Wari kungeza hano kuri hano unyeretse ngo bon appétit, ugakomeza nanjye nkajya ku meza. None rero bye, reka nawe Ibyo namereke. bavuga ko umubyeyi acumura yicaye. None se amakosa ninde wundi uyakoze? Eri, Urabona ukuntu useze nkoze imbagara. Reka nigendere, we bitekereze nk'umuntu w'umugabo ahubwo nawe nta Rwose witwaye nanjye neza. ugukemanga ukuntu ugeze hano, nanjye ndeba nkabona urimo urakanura, ukanura, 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 ukanura. Hano kari iwawe, wari ufite ubwoba bw'iki iyo ujya mu cyumba cyawe? Eri, Turi kuganira. Urabeho gusa, turaganira. Itekerezaho ibyo unkoreye. Sawa, urakoze rwose. Igice cyane gishoboka. Turagerageza se abahungu?